indari 4K, cyangwa se ukamenya ko aho ushobora kugira doute cyangwa kwitiranya ni hagati ya HD na Full HD, ho ushobora kwifashisha Google ukabireba. Ariko ngiye kubereka uburyo noneho ushobora kureba HD nani ushobora kureba Full HD ukareba na 4K ugahita ubitandukanya direct, sibyo? Hari ikindi kibazo mbere yuko dukomeza? Ndibaza ko aho ngaho mubyumvise. Tugiye kureba mu muryango noneho wa kabiri. Ibi ngibi harimo ibyo tuvuze muri rusange tutari buze gusubiramo kuko twabonye ko buri motherboard yose igira bya bice bitatu: input, processing na output. Uburyo ngibyo ntabwo turi busubireho zose ziba zibifite. Ahubwo mu muryango wa kabiri noneho turasangamo iki? Twabonye ko ari ikarita idafite power supply, higire n'iki? Higire na boost. Ibyo bintu tubisanga hehe? Power supply iri ku ruhande na booster iri hehe? Iri ku ruhande. Aho ngo twihuse duhita dusangayo izi karita ziteye buri. Wenda nuko iyi ngiyi ariyo nashyize hafi, ariko reka mbereke n'iyi. Ndabona zisa n'iziteye kimwe zose. Iyi karite iyi ngiyi tuyita universal iyo y'umwihariko kubera ntabwo iba ifite ubushobozi bwo kujya kuri televiziyo yose ukagenda uhindaguranya amasoft gusa. Iri muri HD ugashyiramo soft ya HD, iri muri Full HD ugashyiramo Full HD. Harimo washaka no kuyikoresha muri 4K, hari converter muri kiriya gitabo tuzayisangamo. Nzayibereka uko imeze, sibyo? Izi karita rero ni ama universal. Muri kubibona ntabwo ifite power supply, ntabwo ifite n'igice cya boost. Icyakora bayisigiye aho ibyo bintu byinjira. Nk'iyi umuriro winjira hehe? Ahangaha hinjiramo kangahe? 12. Ikindi kintu wenda aha nahita mvugiraho ni uko kuri izi karita izi tumaze kureba mu kanya ishobora gushya power supply, ariko ikindi gice cyose cyasigaye ari kizima ukayisupplyingaho 12. Ni ukuvuga ngo cya gice cya processing part na input na output cyo gikoresha 12 voltage. Ku makarita yose ya televiziyo tuzasanga hariho 12. Igice kijya ku processing ibyo bintu ni ukuvuga ngo power supply ikora imiriro itandukanye, iri bwohereza ahantu hatandukanye, ariko igice gisupplyinga ku ikarita cyangwa se kuri ya processing part na input na output byose dukoreshaho 12. Niyo mpamvu kuri no karita iri universal idafatanye na power supply yo bagennye n'ahantu bakoresha adaptateur ya 12 isanzwe. Ni ukuvuga twinjije 12 ahangaha, hanyuma ikagira n'indi socket aho dushyira booster, aho dushyira cya gice kizabasha kuzamura imiriro iri bujye kwatsa amatara. Aho cya gice dukoresha 12 n'ubundi tukagenda tugasanga twakoze iyo booster ya boost nzagize imiriro myinshi, either 160 kumanura kujya kuri 60 na kangahe. Umuriro uhagije uri buze kujya kwatsa amatara bitewe n'ingano y'amatara n'ingano ya televiziyo. Iyi ngiyi murasobanukiwe? Ni ukuvuga ngo it is a universal kubera ko ifite ubushobozi bwo guhindura ama resolution kugira ngo ibashe gukora ku mateleviziyo atandukanye. Ifite n'ubushobozi bwo kuhindurirwa amazina nyine. Yari iri muri Samsung, tugiye kuyishyira muri Hisense, urahindura izina, igiye kujya muri za brand zose muzi. Ubu ufite ubushobozi bwo kugenda uhindura iki? Uhindura iryo zina ugashyiramo izina ushaka, sibyo? Bya bice bindi byo byose twize nayo irabifite. Inputs zirahari, output zirahari, byose bigize gute? Birahari. Ahangaha ntabwo ndi buhatinde keretse niba hari ikibazo gihari. Any question? Turagiye. Tukiri kuri izi karita zidafatanye na power supply, zidafatanye na booster, hari n'izindi karita dusanga urumva iyi ngiyi ni urugero rw'iyambere tubonye. Iba yaragenewe gushyirwaho adaptateur tugasuplyinga booster biciye kuri spot bagennye ahangaha. Ariko hari izindi karita ziba zidafatanye na power supply, sibyo? Ndetse na booster bidafatanye ariko nini.
wenda ubwo mbivugiye ko akangaka mubonye ari gato mutaza guhita mugira ngo izidafatanye na power supply na booster ni utu universel gusa, sibyo? Hari n'amakarita ari reka wenda nkoresha izina ari original cyangwa se azana n'amateleviziyo ya original bisanzwe ariko bidafatanye n'iki, bidafatanye na power supply. Nk'urugero iyi ni ikarita ya Samsung puse 55, ni ukuvuga ngo power supply yayo yinjiriza imiriro ahangaha, ya miriro ivuye muri power supply ikaza ikatsa ikarita, kuri power supply hafatiyeho n'indi miriro ijya kwatsa booster cyangwa se booster ifatiye kuri power supply. Urumva rero iyi ngiyi nayo tuyisanga mu muryango, mu muryango w'ikarita idafite power supply, idafite na booster, sibyo? Iyi ngiyi niwo muryango tuyisangamo, niyi niwo muryango tuyisangamo. Iyi ngiyi ni Hisense, power supply yo yinjirira ahangaha, sibyo? Hanyuma booster nayo ifatiye kuri power supply. Hanyuma output twazibonye ko ari ama sound ndetse no ku gice kijya kuri screen cyangwa icon. Iyi ngiyi nayo ni ikarita ya LG, ni aka LG ka 42, power supply yayo yinjirira ahangaha. Ni ukuvuga ngo ikarita nayo iri mu muryango wa kangahe? Wa kabiri, wa muryango udafite power supply, idafite na booster. Iyi ngiyi nayo ni LG puse 65, nayo irabarizwa mu muryango wa kangahe? Wa kabiri. Power supply iriho hano, booster iri kuri power supply. Power supply yinjiriraho hano, ubwo ni ukuvuga power supply it is apart, ntabwo bikoranyeho. Even iyi ngiyi ni iki? Iyi ngiyi nayo ni Samsung 55, ariko aho reka mpite mberekeraho. Iyi niyo power supply, iyi niyo power supply y'iyi Samsung. Urabona ni ibintu bibiri bitandukanye, ntabwo byose bifataniyeho. Twatangiye tureba amakarita byose biteranyije cyangwa se bikoreyeho, ariko iyi power supply iri ku ruhande, motherboard iri hehe? Iri ku ruhande. Ubwo iyi ngiyi iri mu muryango wa kangahe? Wa kabiri, aho dusanga ifiteho idafite power supply, idafite na boost. Iyi ngiyi rero ni ukuvuga ngo output y'ino power supply ijya gusupplyinga motherboard ifatiraho hano, sibyo? Igice cya booster nacyo kiri hehe? Kiri ahangaha niho kuri booster y'ino power supply. Muri kubireba, booster ifatiwe hano kuri power supply. Ni ukuvuga ngo iriya motherboard it is apart, ntabwo iri kumwe na power supply, ntabwo iri kumwe na booster. The same kuri iyi power supply ya LG. Ni ukuvuga ngo output ya power supply ni iyi ijya gusupplyinga motherboard. Motherboard yayo ni iyi, dore ni iyi. Iki ngiki kiraza kigasupplyinga iyi motherboard, hanyuma booster nayo yibereyeho hano ifatira ahangaha. Umuriro ujya mu matara ufatiraho ahangaha, umuriro ujya mu ki? Muri booster, sibyo? Reka turebe rero umuryango wa gatatu. Mu muryango wa gatatu ubwo izi karita zose twabonye ko zose ni circuits diagram, ubona kuvuga bya bice bitatu zose zigize gute? Zirabifite. Ugiye gufata buri yose wagenda ureba processor. Processor hano ni iyihe? This one, iyi ngiyi. Inyuma haba hariho cooling system cyangwa se heat sink kugira ngo iyihoze, kuko urumubiri gukora ibintu biremereye nibwo bwonko bigomba kugira ikintu kiyihoza cyangwa se kiyorohereza guhora. Ubwo ngubwo n'umuntu tutari kumwe hano, ikarita yose ya televiziyo igice usanga kiriho cooling system cyangwa se uburyo bwo kuyihoza, iriho izi aluminium ziyorohereza gusohora ubushyuhe muri yo bujya hanze. Icyo gice akenshi niyo processor. Umuryango wa gatatu twabonye ko ari noneho ya karita ifatanye na power supply, booster ndetse na ticon. Ni ukuvuga ngo kuri iyo karita tuva ku ikarita duhita tujya hehe? Tujya ku kirahure direct. Ni ukuvuga ngo tuba dufite ikarita isapplyinga amashanyarazi, ikaba isapplyinga booster nayo iriho ijya ku matara, tukaba dusangaho n'iki? Na ticon, byose biriho. Iyo karita rero
ahangaha dufite urugero rw'iyi. Muri kureba iyi karita ni ukuvuga ngo power supply irinjira hano, ngira ngo nimba mwitegereza neza mureba aka gashushanyo. Aka gashushanyo gakase uku ngubu rwose, iki ni cyo gice cya power supply. Na bya bindi maze kubabwira ko iki gice gishobora gushya, sibyo? Hahandi ucomeka televiziyo yawe n'agatara nikake ugapima ugasanga nyine nta miriro isohoka muri iki gice cya power supply. Iki gice ushobora kugisimbuza ko twabonye ko ikarita ya televiziyo yose supply ya processing part na za input na za output ni 12 voltage. Usanze iki gice aricyo cyahiye biroroha kuza ugasuplayinga aho duze yinjirira iva muri power supply, ugashyiraho duze yawe ugahita ukomeza. Ngira ngo hari na televiziyo twakoze mu minsi ishize yari bimeze gutya. Murayibuka? Urayibuka? Wikirije nk'utabyibuka. Aya nini? Hari televiziyo nini? Twakuyeho MOSFET, duhita dushyiraho duze, duhita dushaka n'uburyo twatsa amatara. Yego, iriya yari yagize ikibazo cy'iki? Cya power supply, ariko ibindi bice bikiri bizima. Aha, narindi kubabwira iyi ngiyi iri mu muryango wifite byose. Tikon iriho, boost iriho, ndetse na power supply. Ni ukuvuga ngo iyo dusohoka hano duhita tujya ku kirahure, ibindi byose biba bigize gute? Biba biriho. Aha rero wakunda kubamo na challenge ikomeye cyangwa se ikibazo gikomeye. Kuvuga ngo mu gihe iyi karita ipfuye, ntabwo bihagije gusa kureba ikarita ya 4K wenda kuko yari 4K ngo uze gushyiraho. Iyo ugiye guhindura iyi karita yapfuye, nimba utabonye nk'iyi 100% bihuje modeli, bihuje na modeli y'ikirahure cyari kirimo, kuko urumva Tikon ikoreyeho kuri iyi karita. Mu gihe utabonye iyo bimeze kimwe gutyo ntabwo bizagira gute? Ntabwo bizakunda. Ugomba kubona imeze gutya kandi byari bihuje n'iki? Na screen, kubera ko screen software yayo cyangwa se Tikon yayo iriho kuri iyi karita. Iyi karita iri muri, wenda abatekinisiye n'abazadukurikira online, iyi karita ni Skywolf puse 55. Hari Sharpe puse 50 iteye gutya 100%, ariko screen zirimo urumva ziratandukanye. Nubona ikarita imeze nk'iyi neza ukareba ikintu cyose ukabona ni kimwe, ntabwo uzayishyiramo ngo ikore, kubera ko modeli y'ikirahure kiri muri ya Sharpe itandukanye na modeli iri muri iyi Skywolf 55. Nubishyiraho ntibikunde ikaka, ariko ukabona ntabwo yafishije, ntuzibaze byinshi, ikibazo kizaba ari ikihe? Ikibazo kizaba ari icyo ngicyo, sibyo? Reka turebe iyindi karita. Ahangaha murabyumvise, iyi ngiyi ikubiyeho byose, iri muri wa muryango twabonye. Hari izi tuzasanga muri Skywolf, urugero ni iyi. Hari izo tuzasanga muri Sharp, nazo ziteye nk'izi neza, ariko aho ngaho niho bigize gute? Niho bitandukanye. Aha, ubwo iyi ngiyi nayo nubwo iri muri uwo muryango, byose igomba kuba ibyujuje input, output ndetse na process. Twavuze ngo iyo power supply yahiye twayisimbuza, wayisimbuza cyangwa ifata ushyiraho ku ruhande, kandi twarabikoze nyine turi kumwe. Twabigenje gute igihe twabikoraga? Twigeze twafatira no ku gafizigo ari mu gitondo, hari nimugoroba igihe twakoze. Tubigenza gute Kevin? Iyo twakoze twari kumwe twabigenje gute? Igihe yari yahiye tugashaka kwa alimenti musubize. Twashatse adapter 12 turayisapurayinga ku mashanyarazi, noneho output yayo tuyizana kuri input yayo. Ahangaha tweguye akamosfet kugira ngo umuriro utajya gusubirayo, ukomeze muri ibyo bice bine by'imbere. Urabyumva ukuntu bimeze? Ufata adapter ya 12 ukasapurayinga ku muriro. Ni ukuvuga ngo wenda iyi feasibility ukora ko umuriro utazinjira muri iyi system kuko yapfuye, sibyo? Ukaza ugateraho udusinga ahangaha tujya kuri adapter. Noneho output ya adapter ukayizana ukayitera he? Aho umuriro winjirira uza muri cya gice kizima, sibyo? Hanyuma kandi
ukatandukanya izi nzira ukegurira iyi MOSFET kugira ngo umuriro utaza kugira gute utaza gusubira inyuma kandi bipfuye. Urabyumvise? Hanyuma icyo gihe ushaka n'uburyo amatara ari bwakane. Hari ikindi kibazo?